Reka tubasuhuze tubifurize ibihe byiza mu mukurikiye televiziyo y'u Rwanda muri uyu mwanya dufitanye namwe igihango ho kuri iyi saha tuba turi kumwe namwe kandi twazanye n'abatumirwa banyuranye ku nsanganyamatsiko zinyuranye. Bamwe bayarimo u Rwanda rurayinjiramo muri 2024 ndavuga amatora bayarimo mu buryo bwabo u Rwanda ruzayajyamo mu buryo bwarwo ariko icyita rusange nuko ari amatora. Amatora mbere yayo avugwa mu gihe cyayo akavugwa na nyuma yaho ugasanga ibiganiro birakomeje ni igihe abanyapolitike ndetse na politike biba bishyushye. Politike mu gihe cy'amatora ikwiye kuba imeze ite, abanyapolitike mu gihe cy'amatora bakwiye kuba bameze bate, bahagaze bate, twebwe abaturage se dukwiye kuba duhagaze dute mu bihe nk'ibyo. Dufite umutumirwa, abatumirwa barimo umunyapolitike barimo ndetse n'umusesenguzi umwarimu muri kaminuza. Reka mbanze mbikaze honorable Sheikh Musa Fazil Harerimana, ikaze mu kiganiro. Murakoze. Uri perezida w'umutwe wa politike ishyaka ntangarugero muri demokarasi PDI, umunyapolitike ubimazemo igihe, tubahaye ikaze. Reka twakire kandi Dr. Murefu Alphonse, n'umwarimu muri kaminuza y'u Rwanda by'umwihariko mu ishuri ryigisha amategeko. Tugutumiye muri iki kiganiro kugira ngo uze kuduhuriza amategeko, kuko mu bihe nk'ibyo niho usanga n'amategeko nanone yaba areba amatora yaba n'amategeko asanzwe rimwe na rimwe abantu bagira ngo ntarimo gukora. Muri buze rero kudufasha, ni munyemerere rero ntangirire ku munyapolitike, kuko turavuga kuri politike mu bihe by'amatora. Ni ibihe usanga abantu bafite akayihayiho bigaragaza na mbere yaho ko mu Rwanda ayo matora ahari muri 2024, iyo myifatire uko kwigaragaza kwaba kwaratangiye kuri mwe. Amatora navuga ko ari ikintu kiba gikomeye, kiba kigamije gutuma igihugu kibona abakiyobora. Ubwo rero uruhare rw'igihugu mu mibereho y'abaturage ni ikintu gikomeye cyane. Kugira ngo abantu rero binjire mu matora barayategura, hari ibyo amategeko ategura, hari n'ibyo nabo ubwabo bategura kugira ngo barebe uko bubahiriza ayo mategeko. Mu rwego rero rwo kwitegura bo ubwabo barayatanga. Nk'ubu hari iminsi yo kwakira za kandidatire, ariko ntiwajya kwakira kandidatire abazitanga batiteguye uko babibonamo ababasumba batuma babahagararira. Bituma rero bitegura hakiri kare. Akayihayo mwavugaga kaba kari no mu bantu ku giti cyabo, none katari no mu mashyaka, katari mu mitwe ya politiki. None abantu ku giti cyabo bakavuga ati ninkora gutya bizatuma bambona, babona ko nshoboye, bitume babona yuko nahagararira neza ishyaka cyangwa njye ubwanjye nkatanga kandidatire ku giti cyanjye. Ako nako kagatuma rimwe na rimwe hari abashobora no gukora ibintu amategeko ashobora kubabwira ngo ya aho ngaho mwarengeye, cyangwa ugasanga hari icyuho mu mategeko ku buryo kita nta kosa baba bakoze. Cyane cyane yuko iyo umuntu avuga ngo njyewe ndamutse ntowe nakora ibi n'ibi, umuntu ntiyakubwira ngo wishe itegeko aryo yakwereka. Yego. Ubwo rero abameze gutyo nabo baba bahari, ukavuga ngo icy'ingenzi ni uko amategeko yo yubahirizwa, kuko iyo atubahirijwe ashobora gutera ibibazo bikomeye. Yego, ni inyungu za politike, ni ugushaka kujya mu buyobozi, Dr. Murefu. Murakoze kandi mwakoze. Baba basanzwe bakunda politike, urwo rukundo rugaragara ari uko hari amatora gusa. Ndagira mudufashe mwebwe nk'umwarimu. Ubundi bavuga yuko abantu bakunda guharanira ubutunzi kugira imbaraga cyangwa kugira icyubahiro. Imbaraga niba ari ubushobozi, ubutunzi, imbaraga cyangwa icyubahiro. Ibyo ngibyo rero cyane cyane abanyapolitiki ubona bafite inyungu kugira ngo bagere ku buyobozi, icyo wakwita nka political distribution of power, kugira ngo bagire ububasha bwo kuba bayobora, nicyo baba bashyize imbere cyane. Ariko abaturage bo baba bafite inyungu mu mibereho myiza yabo. Yego.
mu gihe rero cy'amatora no kuvuga yuko abanyapolitiki cyane cyane inshingano zabo kuba ari ukugaragariza abaturage ukuntu bazashyira mu bikorwa gahunda zisubiza ibibazo by'abaturage kugira ngo abaturage babashe guhitamwo koko atari gahunda gusa ariko n'umuntu ku giti kuko buriya abaturage nago batora gahunda yonyine yego batora gahunda watanze uvuga uti nzakora ibi nzakora ibi ariko baba banatora n'umuntu ese uyu muntu ari byo yavugaga ubunyangamugayo yuko ibyo yavuza byubahiriza ku buryo ibyo byose nibyo biba bigomba kugezwa ku baturage kugira ngo umuturage ni nako kamaro ko ubona mu Rwanda tumaze kumenyera gutora ubona muri ibyo uvuze byombi bareba icy'abaturage batanga amajwi bareba umuntu bareba program manifesto nago navuga ngo abanyarwanda bareba iki kuko ngubwo bya kugira ngo uteganya kubajya imbere yitegure navuga ahubwo uko bikwiye kuba bigenda kuko ubwo ngiye kuvuga ngo abanyarwanda bareba iki byaha binsaba kuvuga ngo ese nakoze sondage nambashije kumenya icyo bakurikiye ariko ubundi umuturage abagomba kureba byombi ugomba kureba icyo uwiyamamaza avuga azakora ariko ukanareba n'uwo wiyamamaza kuko uwo wiyamamaza ashobora kuba ufite umushinga mwiza yego w'ibyo uzageza ku baturage ariko ukaba utari inyangamugayo ku buryo abaturage bashobora no kuvuga bati uyu muntu nubwo arimo atubwira ibintu byiza ni ibintu byiza ashobora kutazabikora dukurikije ukuntu tumuzi no kuvuga ngo rero byose biburiya biba ari ingenzi ukuntu uyu nguyu urimo wiyamamaza azwi cyangwa yigaragaza ko ari umuntu uzashyira mu bikorwa ibyo arimo abagezaho noneho nibyo ngibyo arimo abagezaho ubwabyo kwabatazabasubiriza ibibazo kwabatazakora wenyine honorable Fazile kwabatazakora wenyine ko hari na za nzego zigenzura zikagenzura na guverinoma byatwara iki akemangwa mu bunyangamugayo ariko akaba afite programu nziza za nzego ntizazaba rubitire umusifuzi wenda ntaragisubiza reka mvuge ko abanyarwanda bakurikiza ubwo bunyangamugayo bakanakurikiza programme politiki ariko abanyarwanda mvuga bahuriye kuri iryo zina ry'ubunyarwanda ndabashyiranamo mu byiciro bibiri mbere yuko tuba muri ndi umunyarwanda na nyuma yuko tuba muri ndi umunyarwanda kuko habayeho kwigisha no guhugurwa kugira ngo abantu bumve yuko bagomba gutora bashingiye ku kamaro bari kubwirwa bashingiye ku bushobozi babonamo abababwira mu gushyira mu bikorwa bya bindi bavuga ndetse bakabihagararaho kuko nibyo Dr. Murefu yavugaga ibyo byombi bibiri ubu banyarwanda barabifite barabyubahiriza ariko mbere yaho nk'95 ukurikije abanyapolitike twari dufite 94 93 bagenderaga mu by'ubwoko bakavuga ati twebwe n'ubwoko ukibaza ubwoko burayobora iki burazana amazi burazana amashanyarazi burazana imihanda burazana kuzamuka kw'imyaka yo kubaho burazana iki ariko bakareba icyo ngicyo ndi umunyarwanda yari politike niyo yari politike icyo gihe ariko itabateza imbere haba mu myumvire haba mu bikorwa remezo haba mu mibanire n'amahanga haba no mu bumwe bwabo itabateza imbere ariko ikaba ari politiki noneho nyuma haza kubaho genocide yakorewe abatutsi irahagarikwa tubona ubuyobozi buvuga ngo n'ubundi dutangije urugamba twashakaga gukosora imiyoborere itakwiriye u Rwanda abantu barigishwa abantu baregerwa abantu bashyiraho politiki igaragaza ubumwe ivuga ngo tugomba kureba kure mu byo dukora byose kugira ngo tubashe kubigeraho ivuga ngo nukoze amakosa tugomba kuyamuhanira ibyo nabyo bije haba itavuga ati aha tubonye no n'umuntu tubwira ibyo ibikwiye uyu nguyu tugomba kubana nawe uwo ngo wazana bya bindi bya kera nyuma y'iyi ntambwe biramugoye kubera ko none abantu barahumutse bazi icyo bashaka bazi mituelle de santé icyo yabamariye bazi amavuriro yabegera icyo yabamariye
bazi amashuri abegera icyo yabamariye, bazi kuva muri nyakatsi icyo byabamariye, ku buryo nta wababwira ngo mube huko guko gusa mwongere mu rwari imvunja mwombere ngo bamwemerere. Nuvuga ngo umuntu na gahunda byombi barabireba ubu ngubu. Ariko kigira imbaraga cyane kikaba ikihe? Ikigira imbaraga ni umuntu kubera yuko gahunda niko bikwiye kugenda kubera iki? Kubera yuko umuntu ni utegura gahunda, umuntu ni ugenzura ko gahunda zishyirwa mu bikorwa. Niyo mpamvu ku mwanya wa Perezida wa Repubulika muri iki gihugu cyacu dutora umuntu akaba ari uwa Perezida, ntituvuga ngo gahunda niyo Perezida. Dr. Murefu abatekereza ko umuntu nubwo yaba umunyantege nke ariko sisiteme yubakitse idadiye hadakenewe umuntu, wabasubiza iki? Umuntu yakenerwa ariko ntaba ari we nk'uko Honorable Fazira bivuga, abavuga batoya turebe n'uwo muntu yaterwa na regime. Ndagira ngo tubanze twumvikane yuko ibihugu bigira amategeko agenga uburyo bw'amatora atandukanye bishingiye no ku mibereho y'icyo gihugu n'amateka y'icyo gihugu. Ntabwo uzasanga hari amategeko asa mu bihugu byose. Ariko waruvuze ngo ku muntu kugira ngo wibaze uti ese imyitwarire y'umuntu buriya ni ngombwa turamutse dufite inzego zubakitse. Ni ngombwa cyane kuko n'ahari inzego zubakitse tudagiye kugira igihugu tuvuga, ariko muzi ibivugwa ku bayobozi bamwe na bamwe baba baratowe, ugasanga nyuma hari ibibazo by'inkiko bikurikirana, ugasanga hari ibibazo abantu bakomeza kwibaza batari ko buriye biriya twari twakoze twarebaga hehe, byatewe n'iki, byagenze bivuga kuri umuntu nubwo izo nzego zaba zihari ariko umuntu adashobotse biraga umusaruro abaturage bari bategereje ntiwawubona. Kuko buriya Perezida ni Perezida nk'umuntu ariko ni na institution, bigira ngo icyo kintu abantu bazazi bakimenya. Ni ukuvuga ngo Perezida ni umuntu, hari iyo myitwarire ye nk'umuntu, ariko Perezida nk'umuntu ni institution, niwe uba ufite inshingano zo kurinda constitution, niwe ufite inshingano zo kurinda izindi nzego zose z'igihugu. Uwo muntu rero ntago twavuga ngo abagiye gukora imirimo itandukanye ngo bagire code d'ethique ngo hanyuma turebe uwo murimo ukomeye w'ingenzi mu gihugu ngo tuvuge ngo niwe udakwiye kugira code d'ethique, udafite amategeko agenga imyitwarire. Ibyo numva sinzi muri politiki ukuntu babyumva, ariko ngo njye numva byaba bicuramye. Ni ukuvuga ngo nicyo kigenga ibindi bihugu, nubwo navuga ngo ibindi bihugu, imikorere y'igihugu cyose n'inzego zikigize, ugafata urwo rwego ukavuga uti rwo ngiye kurureka kubera yuko hari izindi nzego, kandi ari rwo rwego ubundi rukwiye kuba rufasha no kugira ngo n'izo nzego zindi zikore neza. Honorable, ni ukuvuga ngo mwebwe hari igihe umuntu ashobora kuvuga ngo nziyamamaza mukaba mwaseka mukurikije cyane rwose inshingano zitegereje, si no guseka gusa tukanababara tukavuga turiya ko tumuzi ko ari umusinzi, ko ari umujura, ko ari umuntu akenshi uvuga ibintu bitari byo, uriya arashaka tuyobora tujyanihe muri iyo mico ye. Rega mubanze murebe, ariko ni uburenganzira bwe, ni uburenganzira bwe, niyo mpamvu iyo yujuje ibikenewe kandidatire iremerwa. Ariko tugomba guhumuka tubabote ese koko twamuha akatuyobora. Ariko reba buriya Imana iramutse ifashe ubutumwa bwayo ikavuga ngo ni ubutumwa, umusozi uzajya ubivuga, yari binaniwe. Ariko se ko ibinyuza ku muntu, ibunyuza ku muntu kandi kareba ko uwo muntu koko yabivuga bakamwemera. Niyo no kuyobora abantu, ubu bayobora abenshi bavuga ko bayobora mu izina ryayo kugira ngo ukore ibyiza kugira ngo bateze imbere. Ntabwo rero wavuga ngo programme politique ni izi imbere y'umuntu, oya, umuntu uyishyira mu bikorwa, uyigenzura, uyitekereza, uwo nguwo arayisumba, kuko ugomba guha ubutumwa wa wundi ukwiriye kubugeza aho bugiye kandi bakamubonamo yuko koko ubwo butumwa bufitiwe icyizere.
n'ukanagenzura uko bishyirwa mu bikorwa kuki ibihe by'amatora ari byo bihe tubonamo abantu bashyuha n'abantu bagatanya n'ubu hari abamaze kuvuga ngo tuzaza tuniyamamaze hari n'ababivuze wenda turuze kubaza na PDI mwebwaho muhagaze ariko kuki ari cyo gihe urukundo rwa politiki rwiyongera kuri bamwe yenda simpamya kuri bose ndaza kusubira kuri ako ngako ariko kuri kariya kugira ngo tugasoze ndagira ngo muzaze munareba indahiro y'abayobozi indahiro ya perezida wa Repubulika n'indahiro y'abandi bagize izindi nzego ziyobora igihugu mu ndahiro ye nicyo nari navuze habamwo yuko azarinda itegeko nshinga abandi barahira kubahiriza itegeko nshinga n'andi mategeko ariko we arahirira kuririnda ndagira ngo icyo kintu rwose abantu bazaze bacyumva bumve yuko perezida ni umwanya ukwiye gushyirwamo umuntu bumva yuko afite ubuzima bw'igihugu mu biganza bye bitavuze yuko abagomba kubangamira izindi nzego cyangwa izindi nzego zidashobora gukora neza ariko kugira ngo izo nzego zikore neza abigiramo uruhare rukomeye uvuga ko yahatanira uwo mwanya ariko akavuga ati nziyamini yange ibyo ngibyo ndabivuga kuri twebwe abaturage dutora yego ko kuko ni twebwe dutanga iyo izo nshingano baba bagomba kutugezaho umushinga wabo wa politiki tukavuga tuzabageza kuri ibi niyo mpamvu navugaga ni twebwe abatora tuba tugomba kureba umuntu ariko tukanareba nibyo avuga azatugezaho kuko niba koko ibyo ngibyo bisubiza ibibazo byacu naho ubundi nago wavuga ngo ubuze abantu kujya mu matora ngo kubera yuko kuko ubwo nanone ubugiye kwa gufata inshingano zitari izawe kuko nawe ariko mukanya honorable Fazil yavuze ati hari n'ubivuga ukumva birakubabaje cyeka yuko rero abo baturage uza kubasobanurira yuko uwo muntu wakwiyamamaza umuturage akavuga ati birambabaje kunura uriya muntu avuze ati zira nshingano muzazimpe itegeko umuntu waba ameze ati itegeko rigenga amatora rigaragaza imiziro umuntu abakwiye kuba adafite kugira ngo ajye mu matora niba izo ibyo bigenderwaho byibanze uwo muntu abyujuje ahasigaye numva ari abanyapolitiki bari mu guhiganwa baba bagomba gusobanurira abaturage kugira ngo bumve koko bya bindi bibiri navuze ko afite umushinga mwiza wa politiki ariko ari n'umuntu ufite ubushobozi bw'imyitwarire ariko n'ubushobozi bw'ubumenyi bwo kuba ibyo bintu koko avuga azabishyira mu bikorwa ntago wajya ibirenze ibiteganywa n'amategeko ngo uvuge ngo uriya muntu nubwo tubona atitwara neza ngo wereka tumubuze ubwo twaba tugiye kongera itegeko rirabisobanura rikavuga riti uyu muntu nakwiye kuba yarakoze ibi byaha nakwiye kuba ameze atya akwiye kuba yujuje ibi umuntu ufite ibyo ngibyo yakwiyamamaza ubwo rero inshingano zigasigara na twebwe abaturage kugira ngo turebe niba uwo muntu yujuje koko ibyo ngibyo dukurikije n'abandi kuko abari mwihiganwa n'abandi tuba tumugereranya n'abandi hari n'ubwo rega waba udafite ikibazo nk'icyo ngicyo kinenge cyo kuvuga ngo banaguseka ariko hari mwukurusha yego nitubyumve yuko buri gihe ari uko hari uri mu matora umeze nabi cyane ushobora kuba mwese na muri inyangamugayo mufite projet zishobora kugirira abaturage akamaro ariko abaturage bakavuga bati uyu nguyu niwe ufite proje iruta iy'uyu nguyu cyangwa uyu nguyu niwe ufite tubona watugeza kuri ibi ngibi kuki ibyo bihe ari byo usanga abafite ka kayihayiho usanga ari byo abantu batangira gushyuha kuri mwebwe nibyo bihe gusa politiki ikwiye kubigaragara mu bantu na za nyungu n'urwo rukundo n'uko kuvuga ngo nzaza nziyamamaza hari n'abatangira rwose no kwegeranya abantu yabivuze ati no kwigaragaza bikakunda kugaragara nyine mu mwaka amatora yegereje cyangwa mwaka nyirizina wayo igihe cy'amatora nicyo gihe abaturage bakorera igenzura ry'ubuyobozi bwabo
ni nko mu bindi bigo hagiye gukorwa audit bagerageza kwegeranya ibitabo byabo so kuvuga yuko baba batabifite ariko cyangwa biba bimeze nabi ariko murabyegeranya kugira ngo umugenzuzi nahagera asange bimeze neza nicyo gihe rero abaturage baba bafite cyo kureba ese ubu buyobozi bwari buriho bwageze ku nshingano bwari bwaradusezeranyije kuzashyira mu bikorwa cyangwa nago babikoze ese harundi ufite umushinga ushobora kuruta uyu nguyu twari dufite urumva rero ni gihe cy'ingenzi ni gihe cy'ingenzi kiba kije kugira ngo abaturage bakore bashyira ubuyobozi bube accountable bubazwe ibyo bwakoze nibyo butakoze busobanura impamvu batabikoze nayo mpamvu hatangwa ibisobanuro kubyo batagezeho impamvu batabigezeho kandi bari barasezeranyije ko bazabigeraho ari ufite ibyo abaturage bamubaza bati wari watubwiye ibi ngibi ubushize ari nuvuga ati nge mushyizeho ahubwo nakosora biri yatakoze ninde buriya navuga ubufite icyo nakwita responsabilité rurude ninde ukwiye gukora cyane kugira ngo yemeze abatanga amajwi uworohewe ninde muri make biraterwa n'ibihe muri politiki yabamo ibihe bibiri igihe cy'amahiganwa none n'igihe kitari cy'amahiganwa igihe kitari cy'amahiganwa uwatowe abaturage babamiye programme politique ye abagomba kwishyira mu bikorwa mu kugenda yishyira mu bikorwa hariho abamubwira bati hariko hariya nubwo abaturage babitoye turabona bitari kubaha akamaro ahubwo mwabikosora gutya ariko bakagaragaza icyakosorwa mu kubishyira mu bikorwa ya programme politique abaturage batuye urumva ni inenge bakora kuri programme politique itari yabo kugira ngo umumaro w'abaturage ubashe kuboneka yego noneho uwo nguwo wakosoye kumugereranya n'uwo yakosoye byaterwa n'ingano y'ibyo yakosoye kuko niba mujana rigenda rishyirwa mu bikorwa bakosoye kabiri kujana giye kugira ngo mbahuze ndebe uwo natora navuga ni wowe muri 98 usigaje n'ibyo 98 wari usanzwe ibifite akamaro muri byo ni ibihe niho nge nashyira kuko sinashyira gusa umuntu ngo kuko yakosoye uriya rimwe kujana kabiri kujana ngubwo ngubwo niwe natora ahubwo navuga ni aka kabiri ko ibyo yavuze nibyo ariko 98 asigaranye ataravuga byo ni 98 uriya yakoze ikifite akamaro ni ikihe uvuga ngo programme politique itorerwa hamwe niharebwa activité cyangwa action rero uwakosoye uvuga ko yakosora igikorwa nakirebera mu mbumbi ya programme politique kuko we nakosora kimwe akajyaho agagosorwa 80 turaba dusubiye hasi kubera gushingira kuri kimwe yakosoye rero programme politique uyirebera hamwe ntirebera mu kintu kimwe umuntu yavuze ko yakosoye muri PDI muhagarara hehe muri PDI ku rwego rw'igihugu cyacu twamaze kubona impano Imana yahaye iki gihugu ku mwanya wa perezida wa repubulika yamaze kuduha imisingi u Rwanda rugenderaho turayemera kuvuga ngo turebe kure mu byo dukora byose tube bamwe kandi dushyireho amategeko n'uburyo butuma buri wese aba accountable abazwe ibyo akora izo nkingi eshatu PDI twarazibonye turazemera tuzigira izacu icyo twe dukora n'ugufatanya noneho mu kuzishyira mu bikorwa uko bikwiye ntabwo mwitaye kubavuga ko bo babikora mu bundi buryo none se wavuga ngo urashaka kuyobora igihugu ureba hafi wavuga se ngo urashaka kuyobora uru Rwanda uzanya amacakubiri udashaka ubumwe wavuga se ko urashaka kuyobora uru Rwanda abajura bagakora ibyo bashaka abicanyi bagakora ibyo bashaka ibintu byose bibi bikabaho wabaruswa zikiyongera utavuga ngo abo bantu babikora bakwiye kubibazwa izo nkingi eshatu ni nkingi mwamba yo kubaka nation state notion taifa ku buryo utavuga ngo hari uwaza avuga ngo ibi ntibikwiye twe rero tumaze kubona yuko izo nkingi zumvikana
tukabona yuko dufite amahirwe yo kugiranya kubaha Paul Kagame baba wa taifa uzanye izo nkingi kugira ngo koko zinakomeze n'igiheke ko ni nkingi utavuga ngo zarangirana nawe ni imisingi iriho izakomeza muri uru Rwanda igihe cyose nta narimwe bazemera umuntu ureba hafi ngo azabayobore nta narimwe bazemera umuntu uzanya amacakubiri asenya ubumwe ngo bamuyobore nta narimwe bazemera yuko umuntu aza gusumba amategeko ngo bavuge ngo baramwemeye iyo misingi rero tumaze kuyibona tumaze kubona ko tubonye baba wa taifa kandi ibyo avuga akaba bikora hari ingero nyinshi zitandukanye kuri buri cyo ngicyo cyo kureba kure cy'umwe bwacu no ku muntu kubazwa ibyo akora tumaze kubona turavuga ati okay ibingibi rero turabyemera niba tubyemera nguri yari hari imugiye cyose atanze kandidatire tugomba kumushyigikira twebwe muri PDN uko ngo yego Dr. Murefu mbere yuko dufata karuhuko chairperson wa PDI waravuga ati twahisemo kandi gushyigikira ufite izo nshinga n'ufite izo ntego yagaragaje ariko nanone kubyumvana umuyobozi wundi mutwe wa politiki utari ruling party harabavuga bati ese wundi bakwigiriye muri ruling party buriya bo baracyafite impamvu zo kubaho umutwe wa politiki igihugu cyacu cyubakiye politiki yacyo yubakiye ku gusaranganya ubuyobozi nubwo batajyamwo ngo bamushyigikire uzatsinda amatora nago yemerewe kugira ibirenze 50% by'abagize cabinet bivuze iki bivuze yuko byanze bikunze uba watorewe kuyobora ayoborana n'andi mashyaka si gishye rero kugira ngo ishyaka rivuge ngo turifatanyije tujyanye mu matora n'iri shyaka rindi si no mu Rwanda gusa biba n'ahandi ariko uko gushima kugira ngo wamubonye mu kanya uko yabivugaga ari convinced abyemera uko gushima ahubwo gushima kutari convinced uko gushima nakagezeho ikibazo Dr. Murefu uko gushima no kwemera politike y'undi mutwa wa politike haraba bikemanga vuba atari kuki ndakeka yuko bashobora sindi buvugira honorable kuko arahari ariko niba narakomeje kumva position zabo yego nuko bavuga bati twebwe dushyigikiye nyakubahwa perezida wa Repubulika Paul Kagame mu gihe yiyamamaje wenda FPR itanze undi mukandida bashobora kutamushyigikira nuko mbyumva niyo mpamvu navuga ngo abyivugire ariko jyewe nuko mbyumva honorable nka makuru uwo murongo w'imitekerereze n'imigirire biramutse bigenze gutyo iyo senario avuze twebwe uhereye mu kiganiro uko twatangiye n'umuntu nanavuze kubyerekeye n'ubutumwa bw'Imana n'umuntu ubwo rero n'igihugu kiyoborwa n'umuntu uwo muntu yujuje ibyo tubona yuko bisumba iby'abandi uwo niwe duhitamo kuri nyakubahwa Paul Kagame twamaze kubona yuko afite ubudasa afite intambwe dusumbye mu mitekerereze mu ngiro mu bupfura twamaze kubona yuko ari ibyo dusumba hari ukuntu Imana yamuteguye kugira ngo azadufashe kandi anarenze n'imipaka kuko ntafasha abanyarwanda gusa tumaze kubibona muri PDI turavuga ati ntabwo tugiye kwirushya rero Imana yamaze kudukorera ibyo ikora uyu muntu turamufite ni ingabire y'Imana tumukomereho atugeze aho Imana izifuza ko atugeze twebwe nuko tumeze nge nuko mumeze reka tufata akaruhuko mu kanya tuze kugaruka noneho tumaze umwanya tuganira ku bihe bitegura amatora abantu ko bagaragaza inyungu ko babitekerezaho ndetse nuko imitwe ya politike igenda nayo igaragaza aho ihagaze nuko itekereza mu kwinjira mu gikorwa nk'icyo ariko se mu gihe nyirizina cy'amatora abantu bakwiye kwitwara bate imitwe ya politiki yikwitwara ita abanyapolitike babakwiye gukinisha yahe makarita hari byo bita ngo ni amaturufu iturufu mu mukino usanzwe w'amakarita ni turufu ya politiki wenda bari buze kudufasha kumenya aho bihurira naho bitandukanira ni mukanya
Nikiganiro igihango igihango dufitanye namwe nicyo kubagezaho amakuru nicyo kubagezaho amakuru nicyo kubazanira abasesenguzi hanyuma ariko tuwaganira ku bipolitike politike mu bihe by'amatora imigirire yemewe nibujijwe mu kanya tumaze umwanya batubwira ushaka kujya muri politiki ariko cyane cyane guhatanira ubuyobozi uko akwiye kuba ameze nibyo akwiye kuba afite ariko noneho reka tuvuge ngo icyo gihe cyageze mu gihe cyageze bemerewe iki babujijwe iki ndareka mpere kuri Dr. Murefu ndavuga abo bantu baje bagaca muri ya komisiyo ikabemera bikagera igihe noneho cyo kuvuga ngo ngaho ni mujye imbere y'abaturage babemerewe iki babujijwe iki amategeko nanone agenga amatora ateganya ibyemewe nibibujijwe ariko nkuko natangiye mbivuga naho usanga amategeko amwe asa hose mu bihugu byose icyo abantu ni nk'iki mu bihugu byose bakunze guhurizaho icyo baba bakunze guhurizaho mu bihugu byose nuko bigomba gukorwa mu buryo bwo kwiyamamaza bigomba gukorwa mu buryo bw'ubwubahane harimo kutavuga imvugo zisebanya harimo kuba umunyakuri cyane cyane ubundi mu kwiyamamaza ibyo ngibyo bigaragarira mu bintu bibiri bigaragarira mu mvugo bikanagaragarira no mu mafaranga akoreshwa mu kwiyamamaza ibyo bintu bibiri biba bigomba kugaragaramwo yuko harimo umucyo urimo urakora amagambo ukoresha umushinga wawe ukuntu utanga nago harimo guteza amacakubiri mu baturage ibyo ariko nago bivuze yuko abiyamamaza baba batagomba kunenga ibyo undi munyapolitiki yakoze cyangwa umushinga we afite ariko bigakorwa mu buryo bw'ubwubahane muri rusange usanga amategeko y'imyitwarire araho aganisha yego honorable waravuga ati amategeko asanzwe afite ibyaba yarateguye ariko tunarenze n'imbibi z'u Rwanda tukanareba n'ahandi hirya no hino usanga ari ibihe byo guhangana usanga ari ibihe byo harabahatana harabahangana hari n'abahangara reka mvuge izo nzego uko ari eshatu guhatana guhangana no guhangara mu mbwirwa ruhame turimo gukurikira hirya no hino mu bihe by'amatora mu bihugu bitandukanye ukumva harimo kwa kuri yavugaga rimwe na rimwe ukumva kurakemangwa mu mbwirwa ruhame biterwa n'iki ko nabyo biba byitwa ushaka amajwi turabihuza n'icyo nigeze kuvuga mu Rwanda ku banyarwanda uvuga ngo uburyo batora bwarahindutse burushoro gusanga hari abakiri mu buryo nk'ubwo bwa kera nyine butarahinduka kuko ntabwo buhindurwa umuntu avuga ngo hinduka buhindurwa na sisiteme nyinshi ziri mu gihugu mu mibereho yabo mu burezi bwabo mu buzima bwabo n'ibindi byinshi noneho ibyo nibyo bihindura imyumvire y'umuturage kuburyo noneho yafata position ashingiye mu iterambere amaze kugira hari umuyobozi ushobora kujya gucya akavuga ati namaze gukora iperereza maze kubona yuko abaturage banjye batari ku rwego nababwira iby'imihanda wenda ntibanayizi sindi bubabwira iby'uburezi burenze ubwo ngubwo babona sindi bubabwira ibi n'ibi kuko ntibafite aho babirebera ntibabyumva ariko nimbabwira iki reka ndebe ko nagerageza ariko ubwo nawe kuko adafite ubushobozi bwo kumenya imyumvire yabo nawe ni nko kuraguza umutwe avuga ngo wenda iki ni nkivuga ariko nawe ugasanga nta nubwo ari kuraguza umutwe nibwo bushobozi bwe kuko ntawe utanga icyo adafite ntabwo ushobora gutanga icyo udafite ugasanga rero umuyobozi nk'uwo nguwo arajya muri cya kindi cya gatatu wavugaga cyo guhangara kuko nta porogaramu politiki afite yageza ku baturage be ntawe avuga ngo ni uwo duhatana nawe nta bintu byiza ari kuvuga ushobora gusanga nawe ntabyo afite noneho akavuga ati reka mbibwirira ibindi akababwira ibindi ibyo bashobora kumva kubera yuko byoroshye kubivuga nubwo kubikora bikomeye
ubwo rero abayobozi nk'abo ngabo mu Rwanda umenya bigoranye ariko naho ushobora kusanga hari abiyamamaza hari igihe najyaga mbyumva ukabona umuntu arahagurutse mu badepite urugero yiyamamaje avuga icyo azakorera abaturage ukamubaza mu nteko ko dukora turi 80 iyi bije azadutegeka gute ngo kiriya kintu yababwiye tugikore tudutanga ayo mafaranga ugasanga nawe ababwiye ikintu kidashoboka kubera ko si ufata icyemezo wenda nka perezida wa Repubulika kwiyamamaza niwe mugenga mukuru w'imari ya leta ariko uje kwiyamamaza mu badepite uri kubwira abantu rwose uyu muhanda wanyu uzawukora kandi ukora muri rimwe kuri 80 kugira ngo bije y'igihugu yemezwe nuko abo 80 babyemera kandi wamwamara kubyemera mukabyumvikana na guverinoma kuko ariyo ikusanya amafaranga ariko ashobora kuvuga ko azakora ubuvugizi uwo muhanda wabo ugakorwa yakora ubuvugizi yaba yiyamamaje nabi yakora ubuvugizi ariko kuvuga ngo ugakorwa akabyemeza atarebye n'indi mihanda iri hirya no hino mu gihugu ngo ashyire kuri za priorite ababwira ibyo bari bwumva bo ngabo baraho aha iyo byo kubwira abantu icyo babwira ngo kiryohe amatwi yabo kandi utizeye neza yuko ari cyo ubwo ngubwo urumva ko bari ibibazo ubwo nuwo ngo bo hanze hiyo ngiyo nkabaje ngo bakajya ku mupaka wacu bakagira ibyo bavuga nabo ni nk'ibyo ngibyo kubwira abaturage ibintu utavuga ngo nibibateza imbere ahubwo ukababwira gusa kugira ngo bagutore ariko biryoheye amatwi yabo umunyapolitiki abatageze ku nshingano ze zo kwishakira amajwi wenda bindi bikazasigara ari ingaruka Dr. Murefu aramutse akomeje akabona amajwi uko yababwiye ibyo amatwi yabo ashaka kumva nubwo abizi neza ko atari ukuri ubwo yabageze ku cyo yifuza kuko nubundi hari n'ababona ibintu babyibye ariko je cyo nageraga ngo twibukiranye nuko abaturage buriya nago ari abaswa nkuko tubitekereza iyo habayeho abantu bababwiza ukuri bakabereka ukuri hakabamwe n'uwo ngo uvuga ibintu bitari ukuri akenshi barabibona bakabasha kumenya bati uyu muntu aravugisha ukuri uyu muntu nago avugisha ukuri rero je ndumva nago dukwiye kuzaza duceka yuko abaturage batabasha gutandukanya ibyo ngibyo ikirimo cy'ingenzi abantu baba bagomba kwirinda ni bya bindi bibujijwe n'amategeko niba amategeko abuzanya imvugo irimo amacakubiri imvugo y'urwango imvugo ibyo ngibyo byose bigiye harimo niyo navuze ko biba mu bintu bibiri mu mvugo ikoreshwa ariko n'uburyo amafaranga akoreshwa niba urimo abaturage ruswa niba urimo ibyo ngibyo abashije kubyirinda bibujijwe n'amategeko abaturage ibindi babasha kubyicayurira bakabona uvuga ukuri n'utavuga ukuri yego ariko nanone honorable Fazile hari ibintu bikorwa ibyo Dr. Murefu avuga bigakorwa wabazo bakavuga ati no c'est le discours de campagne iriya ni imbwirwaruhame yo gusaba amajwi ukuri n'ukundi imbwirwaruhame isaba amajwi n'ukuri k'ubuzima kw'ibikenewe bikwiye kuba bitandukana kuko tubyumvise kenshi ndi kuvuga ngo bikwiye kuba bitandukanye umuntu n'umwe igihugu ni kimwe abaturage ni bamwe haza imvugo ebyiri kuvuga ngo nimwumve ibyo nkora n'ukubera kampanye ariko nyuma ya kampanye ntabwo ari ibinzakora nese tugutorere iki imvugo ebyiri mukimu biragoranye gusa jyewe rwose unambabarire nabwira abanyarwanda ngo mpore kuko ugutukiye umukuru w'igihugu dukunda duha inshingano ntabwo ari wabatuka abatuka abanyarwanda rwose ni mpore nitwatuka nitwe twababaye ariko nyine guturana n'umuntu umeze gutyo nta kindi yaha abantu nyine nuko nguko tugomba kugira umutura nyine nuko bigomba kumera nuko nabivuga jyewe gusa mu rwego rwa politike
hano bwo bavuga ngo diplomasi iki ni ibintu biba bigambiriwe ubirebye iyo umuntu ahagaze akavuga ngo ndi kwiyamamaza ngo ariko ndi gutegura abanyarwanda mwebwe muri abantu beza ikibazo mufite n'ubuyobozi none ukareba ubuyobozi dufitemo ikibazo n'ubuduteza imbere none ukavuga uti se ahubwo ikibazo yitirira umuntu ni icyacu turi gutera imbere nibyo bimubabaje arashaka ko tugira ubuyobozi butaduteza imbere none akakicara akadeklara intambara kabiri gatatu kane gatanu ukabibona ukavuga uti none ageze aho gutukana ukavuga ati ariko iki kibazo ntabwo ari ubuswa muri diplomasi ahubwo kiragambiriwe ni kampanye cyangwa nukugambirira kuri mwebwe nukugambirira kuri jyewe kuko urebye igihe yavugaga yuko abanyarwanda ari beza ko ikibazo dufite ari ubuyobozi none wanareba abanyarwanda iterambere ryacu rishingiye kuri ubwo buyobozi ukavuga uti se icyiza cyacu nicyo yise ikibazo none akagera aho atangira kugenda kusanya abantu hirya no hino abahuriza hamwe kugira ngo batugirire nabi yarangiza akaza hafi yacu akadutuka nitwe yatutse rwose na ntabwo yatuka umukuru wacu n'ubundi zitukwamo nkuru ngo none tuvuge ngo sitwe yatutse nitwe twababaye nitwe yatutse noneho ukavuga atari ku uyu muntu bizagarukira hehe ababyita yuko ari ubusaza ari iki oya umusaza arasaraga akagwa ku jambo nibyo afite niba hari abandi akorana nabo wakeka ko ari amareshya majwi ne kuvuga hari nta mugeni arimo kureshya wabyita amareshya majwi se ababisesenguye nabi ntabwo amara ari amareshya majwi kuko n'ubundi uko yagiyeho nta majwi yabonye rero nta amareshya majwi arimo ahubwo nibwo bushobozi bwe akumva yuko agomba kuvuga nabi gusa kuko kuduteza umutekano muke mu mutima bwo arawuduteza kuko aradutuka ariko umutekano muke mu bikorwa byo nkeka yuko n'ubundi nawe azahagarukira ku buryo ataharenga aramutse aharenze yabona nyine yabona icyo ari gutinya n'ubundi gituma ataharenga ubwo rero ntabwo wavuga yuko ari amareshya amajwi oya n'ubundi azi ukuntu yagiyeho n'ubundi ari kubitegura kugira ngo n'ubundi azajye nk'uko yagiyeho Dr. Murefu ubwo turi kuri ya maturufu kuri bwa buryo abanyapolitike abantu mu bihe by'amatora bashobora kwifashisha hari imvugo ni umugani w'ahandi si uwinaha uvuga ngo uburyo bwose ni bwiza bupfa kuba bungejeje ku cyo nashakaga ture mu ayesombo pourvu que j'atteigne mes résultats ariko resulta kenshi ziba zirimo na erema za moye nicyo nshaka kukubaza ubwo ngeze ku maturufu ya politiki uri yarakoresha iyo turufu akavuga ati kuvuga nabi u Rwanda kurutuka kurusebya ugira gute ubwo ari byo aba bantu nzakeneraho amajwi bashobora kuba baryohewe no kumva ikarita ndayikina amakarita abujijwe nubwo politiki yenda atari umukino muri buze kudufasha kubibujijwe ariko umunyapolitiki abona byamufasha mutekereza ko azabireka cyangwa azabikoresha wenda nyuma azaze agaruka ababwira tereka da burya ntacyo dupfa nabo yari amajwi nashakaga ubundi biragoye kuvuga uburyo bwo kwiyamamaza bw'igihugu kimwe n'ingaruka bigira ku kindi gihugu kubera yuko ariko ni gake mu bihugu gihe hari amatora wumva cyane amatora asumba andi y'umukuru w'igihugu burya ni gake utumvamo na politiki mpuzamahanga ubundi akenshi ikiba kigambiriwe ni ukugaragariza abaturage ibyo uvuga uzakora bizabagirira akamaro ubu ngubu cyo umuntu yakwibaza ati se iriya mvugo irimo ibihe bikorwa bizagirira abaturage akamaro kuko urumva n'icyo abaturage ubundi baba bakeneye kugira ngo uvuge ngo ibi ngibi bizakorwa bizadufasha kugera kuri iki n'iki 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 kandi abizeza mu mutekano
buriya igihugu iki gihugu cy'igituranyi cyacu kiragoye kubera yuko harimo harimo inyungu zitandukanye zishingiye ku ndangagaciro zitandukanye. Hari mu Rwanda ruba rufite ikibazo cyo kuvuga ngo twe duhangayikishijwe n'ingengabitekerezo ya Jenoside. Hakaba abanyapolitiki bacyo bafite ikibazo cyo kuvuga ngo twebwe turashaka ubutegetsi muri iki gihe cyo kwiyamamaza barimo no kwa gukoresha bwa buryo bwose bushoboka. Ariko hakabamo n'amahanga afite inyungu y'umutungo w'icyo gihugu ku buryo bawubona wuboroheye nubwo byaba bitanyuze mu mucyo. Izo nyungu rero urumva harimo inyungu nyinshi ariko zishingiye ku ndangagaciro zitandukanye. Ari nacyo gituma ibibazo kugira ngo umuntu abisesengure bigorana. Kubera yuko kugira ngo izo nyungu zitandukanye zidahuje indangagaciro zizahurirwe hamwe zivemo ikintu gifatika usanga biba bigoye. Ariko ubundi mu mategeko ibihugu bibujijwe gukoresha ibikangisho by'intambara ku bindi bihugu mu mibanire yabyo mpuzamahanga. Ni ukuvuga ngo bibujijwe gukoresha intambara cyangwa ibikangisho by'intambara mu mibanire y'ibindi bihugu. Amategeko mpuzamahanga arabibuzanye. Ni ukuvuga ngo ese ibyavuzwe biragera kuri urwo rwego cyangwa nibigera kuri urwo rwego? Ese iyo myitwarire iragaragara ite? Kuko nibyo koko wavuze, kuko uyu muntu uba wiyamamaza kuba umuyobozi w'igihugu aba mu byo aba azakora hazaba harimo n'ububanyi n'amahanga. Ese iyo niyo proje ye y'ububanyi n'amahanga abaturage yumva ko izabagirira akamaro? Kuko ibyo ngibyo ni ukuvuga ngo ubundi Loni ariya UN Charter ibyo bintu irabibuzanye, kabuzanya yuko ibihugu bibujijwe gukoresha ibikangisho by'intambara cyangwa intambara mu mibanire yabyo n'ibindi bihugu. Bitakuyeho yuko ibihugu bifite uburenganzira bwo kwirengera mu gihe byatewe cyangwa iyo byemejwe n'akanama gashinzwe amahoro ku isi. Urumva rero ndagira ngo iyo mbireba mba mbirebera mu buryo bwo ni bya bindi by'umwana uba wiyenza byankoraho kugira ngo abashe kubona urwitwazo. Kuko na hari byinshi yakabaye yaragejeje ku baturage atabagejejeho, nakavuga tereka mbishakire ibisobanuro. Mbishakire ibisobanuro ko ari cyo cyatumye nagera ku nshingano zanjye. Ari naho atandukaniye n'ababandi barimo biyamamaza kubera yuko bo nta nshingano bari bafite. Icyo nshaka kumva nanone Honorable Fazili muvugaho ni ikitwa iturufu. Abanyapolitike iri jambo iturufu bararikunda, cyangwa n'abanyamakuru dushobora kuba dukunda kurikorera bati iriya niyo turufuye. Iriya niyo turufuye, hari turufu itemewe mu gihe bizwi ko nyuma yayo atazongera kuyikoresha. Nibyo Dr. Murefu yavugaga. Iturufu itemewe igenwa n'amategeko. Niba amategeko avuga ngo ntawe ukwiye kwiyamamaza akoresha ivangura n'amacakubiri, wowe kumva ko iturufu yawe ari ukuza kuzana yuko uri umwisilamu, ari uko uzi ko uri buzane yuko ukomoka muri aka karere runaka, cyangwa uri umukristu, cyangwa se ukomoka mu miryango runaka, cyangwa mu nzu runaka. Ibyo ngibyo ubwo ngubwo wamaze kwica amategeko. Ariho abona ibyo mwita constituency ye azabageraho ati constituency yawe ubundi mu gihugu cyacu constituency iri ku rwego rw'akarere, kubiyamamaza ku rwego rwo kuyobora akarere. Kandi abo ngabo bayobora akarere ntabwo byitwa yuko ari politiki. Abanyapolitike b'igihugu cyacu bari mu kuri perezida wa Repubulika no ku bagize inteko ishinga amategeko. Abo ni bo banyapolitike itegeko rigenga abanyapolitike rivuga. Bariya bo ku turere rero
constituency yo barayigira kuko yamamaza mu karere ariko abandi bose itegeko nshinga rivuga yuko yamaze gutorwa akorera abaturage bose nta vangura rishingiye kuba mutanze yo kandidatire cyangwa se kuba mushyigikiye ngo bya constituency yo kuvuga ngo ugiye mu nteko uzavugira akarere kawe ubwo ba wishye itegeko nshinga ugomba kuvugira igihugu cyose inyungu zacyo none wowe kuvuga ngo ugiye mu karere runaka nzabaho uyu muhanda ugiye no mu kandi karere nzabaho uyu muhanda kuko tugomba kwiyamamaza ku rwego rw'igihugu n'urwego rw'igihugu umuti w'abadepite harimo abafite constitution aho batorerwa constituency n'abarimu ba za kaminuza ntabwo ajya mu baturage kuko batamutora afite constituency y'abarimu batora bagenzi be ariko iyo bamaze kumutora ababaye uw'igihugu urubyiruko afite constituency y'urubyiruko abantu babatora iyo bamaze kubatora ntabwo abagikorana na constitution niyo mpamvu inavaho ntabwo yayihamagara ngo mugaruke hano mbabwire imigabo n'imigambi abwire igihugu ngo rero ibya constituency mu Rwanda ntabihari tureba u Rwanda muri ndi umunyarwanda no kuvuga rero ngo mu matora ari imbere Dr. Murefu bizaba ari ukwibeshya hagize umudepite ujya mu karere abaturage bakabavuga bati ntacyo watumariye bavuga ngo niho avuka bazaba bamurenganyije ni batamuha amajwi kubera yuko nkurikije ibyo honora asobanuye niyo mpamvu navugaga ni amategeko yacu ya politiki n'imiyoborere y'igihugu yubakiye kuri kuri consensus dialogue na power sharing na biragoye kugira ngo uvuge ngo umudepute runaka ari umudepite ngo yakabaye yaraduhaye ibingibi kuko nubundi nk'iyo usibye nk'uba wiyamamaje ari wenyine ku gititi abandi hatorwa ishyaka tugakurikirana list y'ukuntu bakurikirana umwe yavuyeho undi agasimbura none se dufashe nk'urugero rw'uwari umudepite mugenzi w'akagira ikibazo akavaho hakaza umusimbura ubwo urumva wabaza uwuhe ware kuwuhe no kuvuga ngo uburyo politiki yacu yubatse bishingiye no ku mateka y'igihugu cyacu ndagira ngo abantu bazaze bibuka yuko nyuma ya genocide yakorewe abatutsi abaturage nago bifuzaga yuko ibintu by'amashyaka bya politiki byasubira mu baturage kubera yuko babonaga ingaruka byabagizeho hagerageje gutekerezwa uburyo butandukanye bwatuma politiki abantu bahiganwa mu bitekerezo ariko bitajyana umwiryane mu baturage kugira ngo hazaze uzaza kuvuga ngo jyewe iki nige wagikoze iki si jyewe wagikoze kandi mwese mugomba gukorera hamwe mu buryo bwa consensus na dialogue byagorana rero kugira ngo umudepite runaka ngo ntazagira umudepite umuturage areba ati nta muhanda waduhaye kandi uvuka ubwo yaba nawe uwo muturage akiri hasi mu aramutse nawe ujyanye ahubwo abantu banakwibaza yuko ibyo bintu byaba bitarimwo bitarimwo ivango mu mategeko yacu yego niba uvuka Nyagatare undi akaba avuka Rusizi wa Rusizi ukabona ko ari priorite ureka bya bindi byawe by'uko uwo wabijeje wa Nyagatare ukazamura amajwi utora yuko bawushyira Rusizi iyi mitwe ya politike mwavuze muti Dr. Murefu ni ukivuze abaturage bashakaga ko imitwe ya politiki bishobotse kubwabo bayibarinda ituma bamerana nabi ni ikibazo cy'abaturage bari bakiri hasi muri politiki ku buryo mwebwe noneho imitwe ya politiki ikorera muri rya huriro mwebwe ntimuryana kuki mujya mu baturage bo bakaryana cyangwa icyo gihe da wenda ubu siko bikimeze ikosa riba riryandi ikosa kureba uwo urishyiraho biragoranye biragoranye ariko ijambo kuryana kwanza tubireke none se ya misingi yubaka taifa dufite baba taifa uyu munsi uwa kabiri si ubumwe bwacu ubwo uzana ibyo kuryana urumva atazanye ibibazo ahubwo ari gusenya imisingi yacu dushingiyeho ibyo byo kuryana byo tubireke
ariko tubyite guhiganwa uzanye projet de société nange zanye projet de société ngaragaje icyiza nakora kugira ngo société yacu ibashe gutera imbere nundi nawe arakizanye turi guhiganwa tubigaragaza none umwe aratowe agiye mu mwanya undi ntato ariko muri ya projet de société nubwo wewe wayivugaga ushobora gusanga ishobora kuzuzwa nange utatowe ibyo bimwe mu byo navugaga aho ni hurwanda turi ntibikubuza rero guhurira n'uwo nguwo muri forum y'imitwe ya politiki bikareba yuko niki ngiki wavugaga nacyo kiraza cyunganira ikibyuzuzanye ku nyungu z'u Rwanda urwo ni rwo Rwanda dufite rwunze ubumwe rureba inyungu zarwo uburyo rero ibyo kuryana rwose twabireka cyane cyane ko nk'ubu ngubu umutwe w'abadepite ubu ngubu warurimo imitwe yose ya politiki yemewe mu Rwanda twicara hamwe hari n'igihe umuntu wa RPF ruling party atangi igitekerezo mugenzi wa ruling party avuga ati no kubera iki bose barareba inyungu z'igihugu ntago bavuga ngo uri ubwo yavuze ni wa FPR n'uburyo twe twicara dutandukanye n'ukuntu kwishi yose bicara kwishi yose opposition yicara hano ruling party kicara hano umuntu umwe wa ruling party akavuga wa opposition agahabwa ijambo akabisenya bagatora kwebwe twicara mu nteko yacu dushingiye kuri alphabetical order bakareba a b amazina atangijwe na a atangijwe na b kubera iki turareba inyungu z'igihugu twese turi bamwe ubwo rero ni kuvuga ko tuturahiganwa mu gutora ariko tugakorera hamwe nyuma y'amatora murakoze cyane reka dusoreze kuri ryo jambo ryuko gukora no gukorera hamwe ngira ngo ni nabyo bituma abantu bihuta mu iterambere mugire ibihe byiza cyari igihango ubuyobozi ufitanye na buri muturage nicyo cyo gukorera hamwe nubwo abantu baba badahuje imitekerereze baba batanaturuka mu mitwe ya politike baturuka mu mitwe ya politike inyuranye ikiri imbere ni ubumwe no gukorera hamwe mugire ibihe byiza.